Mwalimu Albert TV Official. Byakosanjya mbwira n'abandi gabanya cyane wowe shyiramo iya mbere twinjiye mu muhanda cunga n'abandi babyumvira ko iyo wihuta karavoro gabanya umuriro kabiri wihuta ugashyira mu ya mbere ntijyamo gatatu kimisagara nyabugogo usubiye iyo kuri wegereje kuwiteye mu ya mbere tugeze muri gatatu bakorera umuti shyiramo na kane aragendeka turenze ku isoko kimisagara tugabanye sipide mubonye dushyizemo vitensi ya kangahe kugeza ubu ngubu urayibuka dufite wowe bireba ubonye ari ya kangahe tugeze muri kane tugeze kuri sitansiyo aho bita kuri maze gera no kwepiyoka hano ku muntu ubasha ubundi na gatanu wayiteramo ku kirahure naje utuntu tumeze nk'uto utakibona kubera ko imodoka itari umuka bahanagura wagurike nta gihindutse oke kuri dodane za restoration church turaza kuba twagabanyije sipide dukureho na vitense ubusubiye mu ya kangahe mu ya gatatu yihuta ho gakeya tugeze aharinganiye n'icyo cyapa cyerekana ko hari parikingi ya taxi urongera ugabanye sipidi ukureho vitensi usubire kabiri wurirane dodane vitensi ya kabiri nibutsa abadukurikiye ko ugiye gushyiramo iya mbere wihuta ntabwo ijyamo ntabwo wakoze moteri yabiteganije ko waba ufite umuvuduko munini ngo ushyiremo vitensi ya mbere izirika imodoka niyo mpamvu muhatiriza ntibyemera hano tugiye kwihuta dusubire gatatu itere murarengeza kwitaza ugana nko kwa mwarimu ujya imbere wasunika cyane ukaba ushyizemo gatanu gabanya kuri dodane zo ku mashuri ya Kimisaga dusubiye kabiri tumaze kurangiza dodane ebyiri zegeranye tugiye kwihuta tuyitere gatatu biba bisobanutse ibi wabireba rwose ukamenya gutwara mu gihe gito iyo hari ikinyabiziga kigiye kukudepansa urahigama ugasa nk'uzi iburyo bwawe kuko hari abadepansa bakadepansanya ubuhubutsi imodoka ikaba iragukubye kandi ugabanya se utarangara se urimo urakata ibiki ubwo ngubwo ninde wakubwiye se ngo ukizamure uri kwabona se turimo turatwara tureba hariya hirya cyangwa turareba imbere hano we wo kudepansa muri retrovizeri we ntuhareba reba muri ya retrovizeri kebuka gato hariya hirya birahagije kubona ko hari ugiye kukudepansa
niba yaguteye ikinyoteri nawe ugakizamura ubona ko wamuhinzira imbere nta kibazo kubaturuka imbere yanyu ukegera iburyo bwawe nibyo nasobanuye. Agasubiye kabiri kora no ku gaferi kuri dodane zaho zari kuri don't worry hafi n'umuhanda uzamuka nasiyonari twerekeza kuri wasake kimisagara twinjira nyabugogo twihuta usubire ga urumva ko kabiri bayifunze amano tugishyira gatatu aha tuba dukorera umutaba dukurikira baba bakeneye kumenya ngo sirikulasiyo imodoka ibitwarwa gute tuyivangavanga mu mavitensi atandukanye tugabanya speed dupangura twongera speed dupanga vitensi twerekeza Norvege Karama ku kizamini twibuka gukora subscribe kuri mwarimu wa Albert TV official ahantu haba hari utuntu nk'utu tw'ubwenge dushimira abatwandikira batubwira bati byaradufashije gabanya we kurangara amasomo yawe yaradufashije gabanya cyane turerekeza ikiruhura mano kinyoteri kibumoso ambreyaje hasi itara ryacu ririmo agenda rigabanuka tugeze muri feruje dufite gatatu subira kabiri kabiri yireke rise riturekura twagiye tugabanye gake bambuke rekura feri twagiye noneho twihuta handa mu majyepfo abanyamaguru dore n'amagare yambukiramo atagira gahunda aba nabo baba bakeneye kwigishwa rwose nubwo tuzi ko nta gapolisi y'u Rwanda idakora gatatu agasirikulasiyo kaba karyoshye gitere bune gitere we bakadandabirana ubundi ubwo wowe kwangaje imodoka ukumva nta bugare bwahana nubwo ubukoze kuri feri utunguranye wowe tugenda ubu bugare buzagurutse gato natwo tugenda nabi uhita ugashyira mu mapine dani nk'ako kanya kwibutsa abadukurikira kandi ko mu buryo bwo kwirinda impanuka hari ibintu bikwiye kwitwararikwa cyane birimo kwirinda uburangare kwirinda gukoresha umuvuduko uri hejuru ndetse no kudepansa nabi kunyura ku bindi binyabiziga bisaba kugira ubushishozi kuko impanuka nyinshi ziba zishingiye ku burangare buriya ziterwa n'imiterere y'ikinyabiziga ni nke ugereranyije n'iziterwa n'ibyo bindi mvuze birimo burangare umuvuduko ukabije kwepa amagare mwene nk'aya magare ari imbere mu muhanda gabanya iyo ugiye kurinyuraho hari ikindi kinyabiziga mubisikana kubera ko hari umwanya ufata ngira kare tugendeze hari umwanya ukoresha shiramura tugende hari umwanya ukoresha uryitaza bishobora gutanga amahirwe menshi yo kugongana n'ikindi kinyabiziga mugiye kubisikana gabanya gacyano bivuze iki rero nk'ubu niba ari mu muhanda gutya ukoze ku ihoni agasa nk'ajya hirya kugira ngo utambuke biragufasha igera hano kugira ngo ibisikana ryawe n'ikindi kinyabiziga rigende neza twagiye wabona
ukuri mu muhanda n'ikinyabiziga mugiye kubisikana wenda n'ikinini ushobora no kugabanya uko buretse kuri nyuraho ko ahantu nk'uyu muhanda kuva Nyabugo gukagera aha cyane cyane ku giti cy'inyoni no abarimo cyane abasaba kwitwararika cyane kuko hano hagongerwa amagare kenshi abanyabuke dore imodoka imbere dore igare byose ni ukubijera twavuze kubitera impanuka twirengagize n'ubusinzi ariko abasinzi bo ntibakigereranije n'abashoferi tuba dufite gufata umwanzuro wo kujya gutwara ikinyabiziga bashyizemo icupa twagengera kare ntaho bitane no kujya kwiyahura muri make harya ubu dufite vitensi ya kangahera aho nkurikira nawe utwaye ya kane nibyo kandi tukaba tugiye kugera ku kinyoni ku giti cy'inyoni ntabwo igiti cy'inyoni urakibona tukigera i Kigali rero hari ibiti by'inganzamarumbo gabanya mu myaka yo hambere urumva ibyo biti rero byabagaho inyoni nyinshi ntabwo bikibaho byarashaje tugenda turakara tugenda niyo mpamvu hitiriwe ku giti cy'inyoni urumva ariko mwe mwahagera ntibuje i Kigali vuba hose kukitwa ku giti cy'inyoni ni uko byari bimeze tugabanyeho gake dore ikintu cy'igikamyo ukuntu gabanya sipide gabanya cyane kandi kivuye hakuno cyambukiranyije umuhanda aho turimo kunyura twagiye nisuhuriza n'abantu bari ahantu bita ku giti cy'inyoni icyo muri Nyamagabe mu murenge wa Musange naho cya giti cyatemwe ni mu rusangano rw'imihanda uva ku buhanda ujya Kaduha n'undi uzamuka mu ijenda werekeza Nyamagabe mu mujyi ubwo wacu icyuma gikandagiye rwose imbere haba icyapa cya 80 ariko ntabwo uri bukoreshe 80 cyakoze urongera akavuduko ihuteho ngenda gusaba gukoresha nka 60 nongeye duhanagura utuntu buke gutya ntabwo nk'ubu udacanye amatara iki gihe aho yishimiye ikigabanyaho gake nongeye tugende twagiye kiramura tugenda bityo nyuma ariko asitari ishaka kwiyanura yabuze uko iducaho kubera ibinyabiziga turimo kubisikana na urimo ugenda biringaniye cyane ndakeka ko hano hari uwadepanshije nabi nguwo utera amatara mugani agahita atwanura ni hoho nta wundi twagiye kiramura tugera kiramura we kwasiteri cyane ndamwendiketi ushobora kuba hari abantu barimo batabaye abanyabo cye twagiye hari abantu bakeneye ka metirize ngiye nzi twagiye kiramuriro none gabanyaho gake tumuhe inzira batunyureho kigenda
iyi kapitali se tugenda. Kandi wajya nta muntu urimo, hari imodoka yagira ikibazo mu nzira se bagiye kudepa. Ese sigeze zijya ryo wanyusha Capital Express gabanyaho gake gabanyaho gake gabanyaho imbere turahura n'ikorosi, ikorosi ryerekeza kuri ruriba. Twagiye inyuma wapfa hoho, inyuma wapfa hoho, wayumvise. Twibuka ko hano ari umurongo udacagaguye bitemerewe kunyura ku kindi kinyabiziga, gabanya umuvuduko. Kubera iki se bitemewe kunyura ku kindi kinyabiziga hano hari umurongo udacagaguye? Kenshi babisobanuye yuko shyira umuriro tugende umuhanda uba utagaragara neza, bityo ushobora kujya kunyura ku kindi kinyabiziga ugakubitana n'ikindi kiri mu gisate cyacyo cyafatiyeho rugahana nkoye manura ikinyoteri twizamukire Noruveje. Gabanya sipide, gabanya dusubire gatatu, ambriyaje hasi dusubire gatatu, bakura ambriyaje tuminuka agasozi kacu twagiye. Twibuka ko iyo tubariye vitensi, icyo nita kubarira vitensi, iraminuka hano, iraminuka hano. Irahaminuka. Tugabanyije gato ahubwo twagabanya na vitensi. Irahaminuka mugabo. Sister dutwara. Korosi n'umuriro na kontorore we. Yewe tutajya mu gisate cy'abandi tukarizinga, ariko turi mu umuntu ukajya kubona ukabona depanshirije nk'ahantu twagiye yikandagire. Abo rero twiganye wa mukobwa we dukorana izi sirikirasiyo baba bajomba icyo bita gutwara badahuzagurika, ba bahungu banjye n'abakobwa. Iyi vitesi yari naniwe, wumvise ko yagabanyije imbaraga, gusa mba nayibaze ko ihaminuka. Tubaye dufite urugendo rurerure, ntabwo twarindira yuko, urabona urushinge rwamanutse, ntabwo twarindira ko ishira. Uhita ipangura nk'ubu wayikubise bubiri twigendera, irakomeza kuko agasozi kararangiye. Ubu noneho rugiye kuzamuka urwo rushinge, urumva. Dufite safari ndende, ntitwarindira ko igabanuka bigezeho, duhita tuyitera kabiri igasubirana imbaraga. Urabona ko rwazamutse, gabanya, karangiye agasozi ihita yongera ibona imbaraga. Kwinjira muri Noruveje we. Surumva hari ikintu kuyemura? Nta kabazo k'amatsiko. Uwayigukubita ati yijyanire iwanyu cyangwa uyisubizeho tuyivanye. Huh?
ibanga rero rya mbere ku muntu utarakamirika gutwara sibyo mane kinyatse duce kwa kamodoka twagiye shyiramura tugenda shyiramura urumva gabanya rero turakora ku gaferi dusubire kumanura gatatu Norvège twagezeyo reka dusore za tuba twabonye abakunzi bacu hasigaye nibi